mwinka rocket mwazanije igitekerezo no gushyiramo amafaranga mukayabona byabatwaye imbaraga zingana iki kugira ngo Olivier Kwizera yemere gusinyira Rayon Sport byadutwaye igihe kuko twaramuhamagaye munsi Reka tugaruke ku buryo burambuye n'ikiganiro Isango Sports cyo muri aka kanya tujyugana ku makuru y'imikino atandukanye tugiye guhera ku ikipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo Romario yatangaje yuko yagiranye amasezerano y'imi y'akazi hagati ya Rayon Sport ndetse n'umukinnyi Kwizera Olivier n'umunyezamu wari umaze igihe kitari gito muri ikipe ya Rayon Sport dore ko umwaka ushize w'imikino yarimo ni nyuma yuko yaravuye muri Gasogi United ariko kubera impamvu zimwe na zimwe zitandukanye by'umwihariko amasezerano ya mbere arangiye kusubukura ya kabiri ntibyagenda neza uyu mukinnyi avuga yuko hari ibyo bagomba kumuhereza kugira ngo agaruke muri ikipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo umuntu yavuga ko ari bwo byose byagiye ku murongo ngo ni amafaranga Olivier Kwizera ubu ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport mu gihe cy'undi mwaka umwe uri imbere ni igikorwa cyiza ni igikorwa cy'inyamibwa kuko no munyezamu rukenewe avec son experience afite experience y'igihe kinini burya Rabin Morambi ivuga yiriza muri datekanye yo mwizamu hatari mu mutekano haje ndavuga harimo munyezamu ko kuwa wundi ubona equipe ushobora kurokora equipe ku munota wa nyuma iyo equipe ntago ushobora kubona resultat resultat za mbere buriya umuzamu azibigiramo uruhare twagiye tubona ama equipe benshi atsinda ukabona afite abataka beza n'ibikipe yasize nk'ibitego bitatu ni kuvuga ngo offensive makazi kaba kakozwe kuko n'ibitsinda bitatu igatsingwa nka bine n'urugero ntanze biba bigaragara ko mu bwugarizi inyuma muri defense no mu izamu biba bidahagaze neza biba bidahagaze neza kandi burya igice cy'izamu nicyo kigira uruhare cyane ku bafana ubundi amaso y'abafana areba mu izamu by'umwihariko kureba ibitego biri bujyemo no kureba uburyo ibitego biri buze kwirindwa ejo yari ekipe ya Rayon Sport ibinyujije ku rubuga rwayo rwa Twitter yatangaje yuko Olivier Kwizera ari umukinnyi wayo wenda afise adufashe aturebere na Twitter ekipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo bashyize kuri Twitter yabo bavuga bati byarangiye ni umukinnyi wo mu gihe cy'umwaka umwe uri imbere ariko muri iyo Twitter ekipe ya Rayon Sport yashyize hanze hari ijambo cyangwa se izina ryagarutsemo kenshi ni Rocket Fan Club ni imwe mu fan club ekipe ya Rayon Sport yashinzwe mu mwaka wa 2018 irimo abanyamuryango batandukanye abireba neza kuri kuri mu screen ya handitse ati shirt number 1 belongs to Kwizera Olivier for another season uba ngo umupira nimero imwe ni uwa Kwizera Olivier mu gihe cy'undi mwaka umwe wa shampiyona hasi bati thank you once again Rocket Fan Club ati murakoze nanone Rocket Fan Club ni ihuriro ry'abafana b'ikipe ya Rayon Sport n'ubundi muri tweet ya mbere Rayon Sport yari yabashimiye impamvu yongeyemo thank you once again n'ukongera kwibutsa abantu yuko hari icyo bafashije kubwiza impamvu rero muri studio za Isango Star turi kumwe na Rugamba Salvatore n'umwe mu banyamuryango ba fan club yitwa Rocket n'umufana wa Rayon Sport by'igihe kirekire by'umwihariko ariko akaba ari no mu kanama nkemuramaka mu ikipe ya Rayon Sport ndetse kandi yanakoranye na komite zitandukanye mu ikipe ya Rayon Sport Salvatore tuguha ikaze akoze cyane Rabin na na Romario kunumira muri studio z'Isango Star. Umuntu yatangira avuga ngo kuki Rocket Fan Club yagaragaye kuri Rayon Sport bavuga cyangwa se bashima iyi fan club by'umwihariko kuri Kwizera Olivier bamuha amasezerano. Bagira ngo mbanza nibutse ko atari cyo gikorwa gusa cya mbere gitangiye muri Rocket. Muri bukana kuri CDB Omar CDB ku mafaranga yari yarasigaye uyiwemo n'igihe Sadate yari perezida wa Rayon Sport n'undi amafaranga yayo yishyuwe na Rocket ndetse na nyuma yaho mu mukino undi wabanjeje uwo tujya gukina na APR nanone twari twakusanyije miliyoni ebyiri nazo twari twazihaye perezida ngira ngo ni nayo impamvu bavuze ngo once again muri ideni ya Olivier Kwizera Rocket kuki yajemo nanone Rocket yajemo kubera ko buriya uko tubaho muri Rocket ugiye kureba umubare munini n'abantu babaye mu buyobozi bwa Rayon Sport bayizi bazi imikirire yayo n'imipfire yayo
kandi mikirire yayo n'imipfire yayo n'ubundi bipfira ku mafaranga. Iyo mudafashije rero ubuyobozi buriho ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ntacyo muba mukora. Ni muri urwo rwego rero twaribye nka roketi nyarwo ni igitekerezo cyatanzwe na mugenzi wacu wo muri Amerika witwa Saidi Habiyakare. Wigeze no kuba visi perezida wa Rayon Sports. Hanyuma abwira perezida ko asaba yuko twagira ikintu dufasha. Hanyuma dutumira kuko njyewe ndi muri komite ya rokete nkaba na muri komite ya Rayon Sports. Turahura tugejeje ku banyamuryango ba rokete igitekerezo baragishyigikira. Ubwo rero twatangiye procedure noneho yo kuganira na Olivier atubwira igituma adakina kuri ikibazo cy'amafaranga igisubizo rero cyari ukuyashaka. Bisa naho ishu ya Olivier yafashe umwanya munini. Twajya ngo tubwire muri rusange mukimara gufata icyo cyemezo byaje kugenda bite, abantu babyitabiriye gute, kuko twajya twumva ko ari miliyoni zigera ku munani ariko mu gihe gitoya twumvise yuko ikibazo gikemutse. Kuki byafashe umwanya munini? Ibintu byose ubundi buri gikorwa kigira uko kigenda. Twabonaga ibibazo ikipe irimo mu by'ukuri, kandi ibibazo ikipe komite idashobora gukemura yonyine. Ubu muri iki gihe ntekereza yuko igikomeye ari ukwegera komite no kugira ngo tuyifashe. Ikipe yahariwe amafani club, nta n'undi muntu wayifashe rero uretse wenda babaye muri komite yayo n'ayo mafani club. Ni muri urwo rwego rero natwe twakoze intervention kuko twarebaga ikibazo. Ikibazo kiragaragara nka utakireba niba uri mu sportif. Turakibona ko gihari mu izamu rya Rayon Sports habura umuntu uri macura ufite experience. Hanyuma ikindi cyari kinahari ni ukureba imyaka ya Olivier. Twebwe twararebye dusanga Olivier ni umunyezamu mwiza, ariko kutamwegera bishobora kuzabyara ikindi kibazo cyo kunavaho ari ku mupira. Icyo ngicyo aho uvuze ikintu gikomeye cyane, kuko ngira ngo twahuze tunabiganira n'umuzamu mwiza nk'uko ubivuga, ariko akeneye n'abajyanama bamuba hafi kugira ngo iyo mpano we ntipfe ubusa. Kandi Rayon Sports yamukeneye n'igihugu kiramukeneye. N'ubu ngira ngo nuko najanga ariko n'ubundi twari dufitanye gahunda. N'ubundi roketi arimo araganira nayo kuri iyi saha. Ngira ngo uyu mwanya ari kuri Great Hotel n'abagenzi banjye ndetse n'abahoze muri komite ba Prosper ba Gacinya n'abandi bose mu by'ukuri twari twafatanije muri icyo gikorwa cyo kugira ngo twongere tumutumeho. Nta kindi tumubwira ni ukumubwira ngo aracyari muto, aracyafite ibyo nta handi hantu umuntu agaragarira. Kuko nawe uzasanga Olivier mu cyumba iwe ngo amubwire ngo ngwino. Olivier nagaragara mu kibuga azaba yikorera ariko anakorera Rayon Sports. Ni nicyo twatekereje. Ni igihugu at the same time kuko igihugu kiramukeneye, izamu ry'igihugu nk'ikipe y'igihugu arakenewe cyane rwose. Ugiye kureba mu bazamu dufite muri iki gihugu, ntekereza yuko uretse wenda uriya mwana wa Apele uri muzamuka ariko aramurusha experience kuko ni umukinnyi mukuru wanasohotse ajya gukina cyane mu bindi bihugu. Hanyuma Salvatore, ndagira ngo wenda utunyure mu bijyanye no kuba mwareba convincing cyangwa se mukabwira Olivier mukamwumvisha ko ugomba gusinyira ikipe ya Rayon Sports wenda ku mafaranga runaka nka roketi, mwazanye icyo gitekerezo no gushyiramo amafaranga mukayabona, byabatwaye imbaraga zingana iki kugira ngo Olivier Kwizera yemere gusinyira Rayon Sports? Yadutwaye igihe kuko twaramuhamagaye umunsi wa mbere agenda tutumvikanye. Amafaranga yo twari tuyazi ayashaka. Nta n'ubwo byari ukuyahindura. Wenda icyari kirimo ni ukureba close iri mu masezerano no kurenyuringa kontra yindi kugira ngo ayikore. Ibyo rero byari byagombaga gukorwa na komite ya Rayon Sports na Gari Rokete. Twarabibabwiye tubabwira ko dushaka kumuzana, hanyuma barabyitwemerera. Ni nacyo Olivier yashakaga
ku munsi wa kabiri nibwo yatwemereye yuko none hashobora gusinya ngira ngo twahuye kuwa gatanu tumubwire ko azaza gusinya kuwa mbere ubwo rero nibwo twumvaga tugomba kuba twabonye amafaranga ye kugira ngo tuyamuhe iyo close yarimo imuzitira ariyo yashakaga ko yiva muri contrat yari close imezite kugira ngo noneho yemere kuza kuganira na Rocket mu masezerano yari afite mbere niba nibuka neza yavugaga yuko igihe champion izarangira adasabye gusohoka contrat izahita yirenuvera automatiquement nicyo rero atigeze atekereza mu gihe yasinyaga yego hanyuma rero komite iba flexible nayo yemera noneho ko kubera amafaranga ashobora kujinyuaringa contrat ye cyangwa kuyikongera kuyivugurura ni nicyo pfundo gusa n'akantu gatoya mu byukuri hanyuma nka rokete noneho uyu munsi wenda ni mwabugizemo uruhare na Rayon Sports yarabashimiye nibaza ko n'abanyarwanda muri rusange bakunda Rayon Sports cyangwa n'abandi bakunda Rayon Sports bazabashimira ariko nkubaza ikibazo nk'umufana muri rusange wa Rayon Sports kuko nk'uko twaganiriye kuva muri 78 Rayon Sports yize ubwo haciyemo hafi imyaka 14 ubayeho ubwo ku myaka 14 yawe umaze kumenya ubwenge waruzi Rayon Sports ku kigero cy'uyu munsi cyane rwose nk'umufana wa Rayon Sports uyu munsi wenda tuvuze ko uri muri komite ya fan club na ekipe Olivier mumwiteze mu iki Olivier tumwiteze mu ibintu byinshi ugiye kureba imiterere ya Rayon Sports ibi ntibura n'ibikeya dufite abakinnyi beza pe ngira navuga ko bari ku rwego rukomeye muri iki gihugu ugereranije n'abandi bakinnyi bahari haburaga izamu hakabura wenda n'imyanya ya gatatu niho abantu ntekereza ko baramforsa ariko ibyo mutoza wenda nabizi kundusha twe rero twabonaga yuko mu by'ukuri kumuzana biri kimwe mu bisubizo bya Rayon Sports byatuma dutwara igikombe ubu mahirwe yo gutwara igikombe nk'abafana ba Rayon Sports arangana gute noneho amahirwe arahari atekereza ngo iki ni igikorwa kimwe rokete yakoze n'indi myanya ibura abantu baraza kwicara fan club zicare zitera inkunga komite cyangwa zifatanya na komite kugira ngo imyanya tubura iboneke biracyashoboka rero ukurikije imikino tumaze gukina na ekipe zituri imbere amanota ziturusha biracyashoboka rwose igihe cyose twaba turamforushije ikipe mu buryo burimo Rokete si bwo bwa mbere tuyumvise mu bikorwa nk'ibi ngibi byo gushyigikira Rayon Sports cyane cyane bisaba amafaranga Perezida Fidele akimara gutorwa yaravuze ati ikipe ntago ari iyanjye ikipe ni iyacu twese ni iy'abareyo twese kandi nkeka ko bimaze gutanga umusaruro ubundi izindi fan club nkeka ko iki gikorwa mwakoze ni inspiration ku zindi kugira ngo barusheho kuba hafi ya ekipe nibyo nubwo twakoze iki gikorwa ari n'izindi ekipe n'ubundi zikora ibindi bikorwa n'izindi fan club ariko ntabwo byari byagera hahandi mu by'ukuri ubona uruhare rwazo mu gufasha komite ndatekereza ngo harageze niba dukunda Rayon Sports by'ukuri kwizo fan club zindi nazo zitekereza ku bikorwa bishyigikira ikipe kuko ikipe wa mugani si ya Fideli si ya Kayisire si ni yacu iyi ni ekipe y'abafana ni ekipe ikurikiranwa n'abafana kugira ngo mu by'ukuri twebwe tukomeze kwitera inkunga dukurikije amikoro ekipe ifite nk'abafana ba Rayon Sports bari mu mafan club hirya no hino atandukanye ubu mushyize hamwe bigendanye n'uburyo ushize mu myaka ishize byari bimeze ko reka mvuge ngo habayemo gusa nko gucika ibice kw'amafan club Salvatore mushyize hamwe ntabwo icyo gisubizo nagisubiza nyirango cyasubizwa na perezida akurikije ibisubizo izo fan club zimuha ariko mu by'ukuri ariko nanone ikiri cyo ni uko abantu bakwiriye kurenga amateka ibyabaye byarabaye wakoze neza njyewe ngira n'amahirwe kubera ko nabaye muri komite zose nabaye mu ya Rwagacondo nabaye mu ya Muvunyi uyu munsi ndi muri iyi
neri za muvunyi zose nse nuwo zibayemo ubure uyu munsi harageze yuko mu byukuri ikipe yahawe ama fan club ni ngombwa gutekereza ko izo fan club arizo zigira uruhare yewe sinanumva ubundi se abantu bapfiki abantu bapfa Rayon Sports ubundi bakabagombye gupfa Resulta bagombye gupfa Resulta umusaruro bavuga bati ko twatanze amafaranga yacu kuki tutabona ibisubizo nge ndutekereza ngo nicyo ngicyo buri wese akwiriye gutekereza aho ngaho ikipe yasubijwe ntagari ya muvunyisi agacinyasi yande nge ndatekereza ngo igisubizo kiri muri twe bigendanye na fan club ya Rockets yabaye muri 2018 ari bari tugarukaho ubona Rockets ifite uruhare rungana iki mu iterambere ry'ikipe ya Rayon Sports binyuze mu bafana ifite uruhare runini cyane ko nakubwiye yuko abari muri Rockets 95% ku ijana yewe nishaka mbigire 98% nabayibaye mu buyobozi bwa Rayon Sports nabayiyoboye nabayibayemo mu buryo bwa buri financial harabutwa amanyamazina harimo navugaga witwa Saidi Habiyakare ari muri Amerika harimo Prosperity Muhirwa harimo Gacinya harimo jewe harimo turimo turi benshi mu byukuri hanyuma ikindi kiniyongereye harimo nanone igizwe n'abari nka 80% naraba nabari abasirikare kandi officers nacyo ni ikindi kiyongera muri ibyo bikorwa kugira umurongo ngenderwaho no kumva mu by'ukuri aho ibibazo biri tukaba twabikemura ibyo byose bifasha Rockets kugira ngo tumenye uburyo dukwiriye kwegera komite muri nk'abanyamuryango bangahe Turi 42 umusanzu utangwa gute ubwo tugeze ku buzima bwa Rockets noneho Rockets igizwe n'ibice bibiri hari igice cya social gitanga support ku wagize ibyago cyangwa ku munyamuryango wacu wagize ibirori ikongera ikagira n'icyo gice cy'iki supporting equipe ubwo rero ibyo bice byombi ni ngombwa ni naho havuba ubumwe iyo umwe yageze ibirori twese tukagenda tukajyayo ndetse n'igihe cyo gushyigikira ikipe twese tukabyumva kimwe wanabyumvira mu gihe mu by'ukuri dutangiye iki gikorwa twatangiye kuganira na Olivier kwa gatanu w'icyumweru gishize uyu munsi tukaba dushoboye kwishyura nibikwereka ko abantu bose bakize hamwe kandi bafite umutima wo gushyigikira ikipe amafaranga Rayon Sports yifuje cyangwa se Olivier yifuje guhabwa ni Rockets yose yatanze ni yose niyo miliyoni 8 yatanze miliyoni 4 andi twumvikanye ko tuzayatanga tuzayatanga mu bice bibiri igice cya mbere tuzagitanga mu mpera z'ukwezi kwa 12 miliyoni 2 byose ariko biri mu kujyana n'imyitwarire ye nicyo bivuze amafaranga arahari ariko kugira ngo tunayarekure ni uko tunabanza tukanareba n'imyitwarire ye ukivuga kuri icyo ngicyo ejo mu kiganiro twaje tuvuga tuti ni byiza ko buri mukinnyi wese uza muri Rayon Sports agomba kubaha maillot bleu blanc akayubaha akubaha amateka ya ekipe icyo ni ikintu gikomeye cyane nkeka ko biri mu byo murimo muganiriza Olivier kugira ngo koko yumve ko niba abantu bamuhaye kari agaciro nawe nahe Rayon Sports ako gaciro ndatekereza ko nkurikije ibyo twaganiriye yaratubwiye ati njyewe mfite akababaro kubera ko ntahaye Rayon Sports ibyo nagombaga kuyiha icyo ni ikintu gikomeye niba nawe abitekereza atyo aravuga ati natangiye gukina mva muri ekipe ntoya njya mu nkuru kugira ngo izina ryanjye rigumye rikure ariko siko byangendekeye kubera yuko uretse no kubara covid yarajemo ariko sinayihaye ibyo nagombaga kwiha mu by'ukuri ati rero haragize kugira ngo ntange nkunga yanjye ndumva neza ko nawe abizi ibisigaye no gukomeza kuganira nawe no kumwereka yuko isi itamwanze ukurikije ibyagiye bivugwa kuri n'abantu ku maradiyo bijyanye nanone n'uko yitwaraga
ndatekereza ngo nawe ni igihe cyo kugira ngo mu byukuri cyo kwisuzuma cyo kwisuzuma amenye ngo ndava ndajya hanyuma reto dasa nk'abagana ku musozo kubera ko dukomeza n'ikiganiro muri rusange ariko Savato dusa nk'abagana ku musozo nubuhe butumwa abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bagomba gukura muri igikorwa nabwo ngo Rocket yakoze ubwo isubizo ragisubizana nk'umufana wa Rayon Sports noneho wenda ugende ku cyo fan club yakoreye Rayon Sports muri rusange mu kwishyigikira yego icya mbere abafana bacu bakwiriye kumenya ko ikipe ifite ibibazo byinshi icya mbere ibibazo byayo byakemuwe nabo bitagombaga gukemurwa twagombaga gukemura twebwe ubwacu uburere iri mu biganza byacu ifite ibibazo muzi neza mwese ko dufite amafaranga tugomba kwishyura muri kafu y'umukinnyi nawe wirukanwa atadukeneye ku mpamvu zako kaduruvayo ayo ni amafaranga akenewe kugira ngo ikipe ishobore kure kurokirita na ya myanya twatekerezaga mu kwa mbere ntabwo azava mu mufuko wa Fideli ntabwo azava mu wa Kayisire n'amafaranga azava muri twebwe nk'abafana buri fan club rero umuhigo wayo ubundi wagombye kuvuga ngo aya mafaranga ndishyura ngahe kugira ngo dushobore gutunganya Rayon Sports twifuza uyu munsi dufite Rayon Sports twifuza tunafite icyerekezo cy'ubuyobozi bwiza ngira ngo n'ubwa mbere mwumvise tugiye kumara amezi atatane nta nduru y'amafaranga bakinnyi bavuga y'imishahara ni ukuvuga ngo hari ibyo ubuyobozi bwakoze mu by'ukuri dukwiriye gushyigikira twese kuko abafana batangiye basa naho batizera ubuyobozi ariko ukurikije ikipe Rayon Sports ifite ubu ngubu abafana basa naho imitima yabo iratuje ngira ngo batangiye batabyizera ndetse hari amagambo menshi ariko ubu ngubu ndatekereza ngo buri wese aratuje kuko n'ubwa mbere dusigaye dukora ibintu n'amabanga y'ikipe atarajya n'abanyamakuru batabizi n'iki gikorwa cya Olivier ngira ngo mwakimenye kuko ejo twari tumaze kumvikana nawe ndetse byari bigeze ku musozo wo kumuha amafaranga urumva rero ubundi ntabwo byabagaho mbere twaratangiraga abantu bakaba bazi yuko hari igikorwa Rayon Sports irimo hakabaho n'imipango itagenda neza hakabamo n'imipango kuri bamwe bakaza bakabyonona gusa nkana ariko ubu ngubu noneho ngira ngo n'igihe kigeze mu by'ukuri njye nicyo nifuza kandi buri murayo wese akwiriye kwifuza ni ukuba hafi y'ubuyobozi kugira ngo tugufashe hanyuma uyu munsi ikipe ya Rayon Sports yanganyije n'ikipe ya Espoir Irusizi by'umwihariko n'ubundi umunyezamu nawe nubwo ari mu bagize umukino yakuyemo penalty akaba yenda ituma Rayon Sports n'igihe zitaribona ariko mu mpera z'icyumwe murategura umukino na Kiyovu Sports umukino w'amateka nibaza kuva muri 86 kuri cyane ikipe ya Rayon Sports hari imikino myinshi 76 ikuza mu mutwe cyane ku bijyanye no gutegura umukino wa Rayon Sports hari ibyo udashobora kwibagirwa kuri ya derby uyu mukino kuri iki cyumweru wa Rayon Sports n'ikipe ya Kiyovu Sports Salvatore uvuze iki ku bafana b'ikipe ya Rayon Sports noneho tubwire nawe noneho nk'umuntu wakurikiranye imikino y'ikipe ya Rayon Sports na Kiyovu Sports njye navuga ngo burya tugira ikipe ebyiri mu mwaka wa sezo y'imikino ubundi buri murayo wese aba akwiriye gutekerezaho iyo ni iyihe ni umukino wa APR ni umukino wa Kiyovu Sports kuko niyo rivalite ihaba na mbere hose nibuka nko muri za 82 umupira Romario warabizi umupira watangiraga gukinwa ku wa mbere niba tuzahura na Kiyovu hariya mu Kiyovu ugasanga hari utu groupe tw'abantu benshi batangira kuganira ku mupira uzaba icyo gihe na nyuma yo kuwukina hakongera hakamara ikindi cyumweru cyo kuvuga ibyo rero birakwereka rivalite ihari hagati yacu na Kiyovu cyane cyane muvara kimara kuza noneho hejuru y'ibyo ngibyo twakaje amanota kuri APR kubwanjye navuga ngo ibyo birahagije ntabwo dukwiriye kongera gutakaza amanota kuri Kiyovu bya birori bibiri byo mu mwaka bya Rayon Sports biziye rimwe haciye umukino wa Espoir ku bwawe urabona ari umukino ufite iyihe sura ni umukino ukomeye ni umukino wacu ujya woroha umukino wacu na Kiyovu ni umukino w'amateka
numukino uvugwa iyi kinini cyane nyakugendera Kanyamire na Seburengo. Na Seburengo nibo kera bajyaga bahura bakawuvuga na mbere h'ukwezi. Iyo karandiriye yasohokaga gusa aho bahuriraga n'icyo bavugaga. Bivuze ngo kubareyo by'umwihariko. Numukino ufite agaciro kuri twebwe. Yewe ntekereza ko n'umutoza akwiriye gutekereza gutangira gutekereza uwo mukino kurusha twebwe. Hari icyo Rokete rwose gutanga muri motivation ku kipe ya Rayon? Turagitanga buri gihe. No kuri APR twari twemeye gutanga miliyoni ebyiri. Ubwo numva yuko muraziheraho. Twe turaziheraho cyangwa zizakora n'ibindi, ariko twebwe buri match tuba dufite intego. Wavuze abayobozi, hari abo mba numva bahita baza mu mutwe bayoboye Rayon Sports ngira ngo igihe yitwara CECAFA harimo harimo Rumonji wari perezida Rumonji ari muri iyo groupe nawe ari ntagayirimo ntagayirimo abona ko bwe bayirimo naho ngabo ni bagacinya ni ba Prosper ni ba abo bose n'ababaye aba vice perezida bayo ni ba Saidi Habiyakare abo bose ni turi kumwe. Reka dugere ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kibaye kigufi kubera ko amasaha ntari kwihuta kubera ko dusubire tugiye gukora, ariko ntabwo twabura kugushimira kuba waduhaye umwanya ukatuganirira. Ariko reka dusoze tuvuga tuti gira ubutumwa ugenera abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports muri ibi bihe shampiyona ya 2021-2022 irimo irakinwa. Benshi bavuga bati cyangwa se bamwe mu bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bati Masudi ni ekipe se hakizemo gushidikanya, ariko intwaro Olivier ko yajemo hari izindi pourcentage ziyongereye mu kwitwara neza ku ikipe ya Rayon Sports. Baho urabahuye ubutumwa? Ndatanga ubutumwa nka bubiri. Icya mbere ni uko dushaka igikombe. Nabura kimwe mu bikombe bikinirwa muri iki gihugu, ariko cyane cyane igituma twongera gusubira mu matsinda. Yego. Icya kabiri ni uko ibyo byose bitagerwaho hatari ubufatanye. Uyu munsi nta Sadate nta ikipe ni yacu, ni ya Fan Club. Iri mu maboko ya Fan Club. Nibegere ubuyobozi babufashe, nta kindi numva kirenze ubwo butumwa. Reka tubashimire rero kwa mwabanye natwe. Murakoze cyane. N'ikindi gihe nimudukenera turi tayari. Kandi gahunda ikurikiyeho no kuganira no ku mupira wo mu bihe byo hambere, kuva muri za 76 ujya kuri stade kugera uyu munsi, ntabwo ari ibihe bitoya. Twaganira ibintu byinshi cyane rwose. Cyane.